tuzirikane amasomo matagatifu yo kuri iki cyumweru cya kabiri gisanzwe umwaka wa litirogea se kuwa cumi na gatandatu mutarama bibiri na makumyabiri na kabiri isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhano Zayi umutwe wa mirongo itandatu na kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu isomo ryo mu gitabo cy’umuhanuzi uzi izayi sinzigera ntererana Siyoni, sinzareka guhibikanira yeluzaremu kugeza ubwo ubutungane bwayo butangaje nk'ikezezi n'umukiro wayo ukakirana nk'urumuri bityo amahanga azabone ubutungane bwawe abami bose babone ikuzo ryawe Nuko bazakwite izina rishya rizatangazwa n'uhoraho uzamera nk'ikamba ribengerana mu kiganza cy'uhoraho nk'igisigo mu ntoki z'imana yawe ntibazongera ku kwita nyirantabwa n'igihugu cyawe ngo cyitwe itongo ahubwo uzitwa inkundwakazi n'igihugu cyawe cyitwe umugeni kuko uhoraho azaba agukunze igihugu cyawe akibengutse uko umusore ashaka umugeni w'isugi niko uwaguhanze azakubenguka kandi uko umukwe yishimira umugeni we imana yawe niko izakwishimira iryo ni ijambo ry'imana zaburi izirikani isomo rya mbere ni ya mirongo icyenda na gatandatu nimwamamaze mu mahanga yose ibitangaza by'imana nimuririmbire uhoraho indirimbo nshya isi yose niririmbire iririmbirere uhoraho ni uhoraho musingizi izina rye uko bukeye nimwogeze agakiza ke nimwamamaze ikuzo rye mu mahanga n'ibyiza bye mu miryango yose ni mwegurire uhoraho miryango y'amahanga ni mwegurire uhoraho ikuzo n'ububasha ni uhoraho ikuzo ry'izina rye nimwunamire uhoraho ubisesuye ubutagatifu nimuvuge mu mahanga mutuhoraho ni umwami imiryango yose ayicira urubanza rutabera nimwamamaze mu mahanga yose ibitangaza by'imana isomo rya kabiri turarisanga mu mwibararo wa ya mbere pahurindwi umwandikiye abanyakorine umutwe wa cumi na kabiri umurongo wa kane kugeza ku wa cumi n'umwe isomo ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu fupawuri ntumwa yandikiye abanyakoriniti bavandimwe ingabire ziranyuranye ariko roho ni umwe muri Kiliziya kwitangira abandi biri kwinshi ariko nyagasani ni numwe uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko imana niyo itunganya byose muri bose koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'imana amukoreramo ngo bigirire akamaro bose ku bwa roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi undi agahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo roho nyine umwe ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo roho undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo roho nyine umwe yegurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza undi akagabirwa guhanura umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku mana n'ibiyitambamiye undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi hakaba n'uhabwa kuzisobanura ariko ibyo byose bikorwa na roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye iryo ni ijambo ry'imana ivanjiri ni yanditswe na yohani umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa cumi n'umwe amagambo yo mu ivanjiri ntago atifu uko yanditswe na yohani muri icyo gihe ikanamugarire y’abacyuza ubukwe nyina wa yezu yari yabutashye kandi yezu n’abigishwa be bari babutumiwemo divayi imaze gushira nyina wa Yezu aramubwira ati nta divayi bagifite Yezu aramusubiza ati mubyeyi ari njye ari nawe ibyo tubigenzemo dute byongeye igihe cya nge ntikiragira nyina abwira abaherezaga ati icyo ababwira cyose mu gikore hari hateretse intango esheshatu zibaje mu mabuye zagenewe imihango y'abayahudi yo kwiyuhagira intango yose yajyaga nk'iy'ishuri ebyiri cyangwa eshatu z'ikibindi yeza arababwira ati ni mwuzu z'amazi izo ntango barazisendereza kugeza ku rugara yeza arongera arababwira ati ngaho noneho ni mudahe mushyire umutegeka w'ubukwe baramushyira umutegeka w'ubukwe amaze gusogongera ku mazi yahindutse divayi atazi aho iyo divayi iturutse abahereza bari bavomye bo bari bahazi nuko ahamagara umukwe aramubwira ati ubusanzwe umuntu arabanza agatereka inzoga nziza bamara guhaga agaheruka itari nziza ubu ariko akomeje gutereka inziza kugeza ubu ariko anamugarira iya niho Yezu yatangiye ikimenyetso cye cya mbere maze agaragaza ikuzo rye nuko abigishwa be baramwemera iyo nivanje iri ntagatifu muri kumwe na pade Tade musabye imana umusasembuye utiwa diosefe ya nyundo bakirisitu bavande imwe turahimbaza uyu munsi icyumweru cya kabiri gisanzwe cy'umwaka se cyumweru kije gikurikira ihimbazo rya batisimu ya nyagasani gisoza igihe cya noheli mu gihe cya noheli turangije vubaha n'iminsi mikuru igishamikiyeho leta yamasomo yadufashije kugenda duhe buhoro buhoro ''yezu kirisitu uwo ari we'' ndetse n'ubutumwa bwamuzanye ku isi igihe yigize umuntu amasomo atanga y'iki cyumweru rero aranakomeza muri urwo rwego none turangamiye ''yezu kirisitu watashye ubukwe bw'ikana ari kumwe n’abigishwa be hamwe n'abikira mariya umubyeyi we'' ya ''yezu mu bukwe bw'ikana ni umwihariko aho yohani n'umwe dusanga mu gika cy'ivanjiri yanditse'' akagikusanyirizamo ibimenyetso Yezu christ yakoreye mu maso y'abantu kugira ngo bamumenye kandi bemere na data bamwohereje ku isi mu bukwe bw'ikana yeza agaragaza ububasha bwe mu maso y’abigishwa be no mu maso ya rubanda tubizirikana mu ibukiro rya kabiri mu y'urumuri ni ikimenyetso gisobanura neza rwose ko ubuhanuzi bwa mu isomo rya mbere bufite indunduro muri Yezu christ bwe ese ubwo buhanuzi ni ntuwuhe kandi buvuga iki ntibazongera ku kwitanyira ahubwo uzitwa inkundwakazi n'igihugu cyawe cyitwe umugeni mu gitabo cya gatatu cya isomo rya mbere ryavuyemo umuhanuzi ahamagarira umuryango wa israel kugira amezi yarahamye mu ruhoraho ni mu gihe uwo muryango wa israel wari ukubutse mu buhungiro nyuma y'igarurwa bunyagurye babironi ibyishimo byo ku bishyanga abayisilari batahanye byayoyotse bakinjira mu gihugu kavukire bagasanga ari amatongo inkike za he ruzarimu zaraguye imirima yabo yarabuhojwe mu ngoro nta rutambiro ntaho gusengera no gusabanira n'imana y'abasohokuruza muri make nubwo ubucakara bw'abamya babiloni buhagaze ariko nta n'ubuzima bushimishije buri mu gihugu cyabo umuhanuzi rero atumwe n'uhoraho ngo ahumurize umuryango mu mvugo yindi idashingiye ku kwizeza igihugu gitema amata n'ubuki cyangwa kuvanwa abunyagu uhoraho azagirana isezerano n'umuryango we maze nk'umukwe akundwa akaza umugeni yabengutse bashyingirane bashingirane ubuziragutandukane uko umusore ashaka umugeni w'isugi ni kuba guhahanze azakubenguka kandi nk'uko umukwe yishimira umugeni we imana yawe niko izakwishimira izayi mirongo itandatu na kabiri umurongo wa gatanu ngirya isezerano rishya mu ishusho nshya y'uhoraho ugiye gushyingirana n'umugeni israel aho kwitwa itongo bazayita ahubwo umugeni ni nkundwakazi iyo mvugo shusho yubakiye ku rukundo no gushyingirana k'umukwe n'umugeni we ntabwo yari ikoreshejwe bwa mbere na izayi tuyisanga no mu bitabo by'abandi bahanuzi nka hozeya cyangwa mu gitabo cy'indirimbo ihebuje byo mu isezerano rya kera Ivanjiri y'ubukwe bw'ikana igarukana iyo ngingo y'ubukwe bw'uhoraho n'umuryango we kuko ibyavuzwe mbere n’abahanuzi byacaga amarenga y'isezerano rishya rizuzurizwa muri kirisitu umukwe ni we nyir'umugeni dukurikije uko tubibwirwa na yo mu ivangire ya none mu bimenyetso birindwi yezu yakoreye ku mugaragaro agira ngo abantu bemere data nuwo yatumye icya mbere cyabereye mu bukwe ikana maze yigaragaza nk'umutwe w'umuryango w'imana kandi yerekana isano ikomeye afitanye na wo isezerano ry'urukundo mu ibangiro turasanga umugeni n'umukwe b'ikana ntaho bavugwa ku buryo bwihariye kuko si bo yohana ashaka kutwereka uwo kwibandaho ni yezu kirisitu n'ikimenyetso yakoze ahindura amazi divayi niwe mukwe uri kumwe n'umugeni we ari we kiliziya ihagarariwe ku buryo bwuzuye aho ikana yezu bwe abigishwa be n'umubyeyi we bikira mariya batumirwa barimo abashinzwe imirimo byose ngo bigende neza mu guhindura amazi divayi ikaryohera kandi igasusurutsa abari mu bukwe yezu isa arerekana ko ari wuje kuzageza ku muryango kuri wa munsi mukuru w'ibyishimo uvugwa n’abahanuzi uhora aho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi abazimandira inyama z'ibinure bamwe divayi iryohereye habaho inyama zoroshye na divayi imenye neza izayi makumyabiri na gatanu umurongo wa gatandatu amosi umutwe wa kenda umurongo wa cumi na kane no muri hoseya tubisangamo mu yandi magambo kirisita adahari ubwo bukwe buvugwa ntibwataha niwe muhanuzi niwe muhuza w'imana n'abantu kandi ubwo bukwe nicyo bwerekezaho divayi nshya yeze atanze ivuye ku mazi ahinduye ayo mazi yari agenewe imihango y'abayahudi yo kwisukura umubare w'ibibindi bitandatu bibuzemo kimwe ngo bigere kuri birindwi umubare usobanura ibishyitsi kimwe n'amazi abyuzuye ajyanye n'imihango ya kiyahudi itashoboye ubwayo kugeza umuryango w'imana ku busukurwe n'ibyishimo byuzuye yeza arakomereza aho atange divayi y'ibyishimo by'umuryango kandi ni divayi ishushanya y'amaraso y'isezerano rishya azasukura kandi agacungura bose bavandimwe mbese nk'uko yohani batisita bitangira ubuhamya kirisitu ni umukwe akaba nyir'umugeni umukwe ni we nyir'umugeni naho umuherekeza w'umukwe aba iruhande rwe akamutega amatwi yohani umutwe wa gatatu murongo wa makumyabiri n'icyenda ubwo umutwe atwigaragariza ko yaje asanga umugeni akunda cyane akamwitaho uko ashoboye kose ni ngombwa ko n'umugeni yinjira muri urwo rukundo nk'uko papa francis wabitubwira ubuzima bwa giciriritse bukwiye kuba nk'igisubizo rukundo imana yadukunze dukunze ikatubenguka muri jesucristo mbese byagereranywa n'amateka y’abafiyanse mu rugendo rwo kurambagizanya imana n'umuntu barahura buri wese ashakisha undi aho aherereye bahura bakishimana bagakundana ibimugitabo cy'indirimbo ihebuje kitubwira andi mateka yose ashamikiye kuri uwo mushyikirano bikira mariya urugero rwo kwemera umuvugizi n'umujyanama w'abantu bavandimwe mu ruhare rukomeye bikira mariya yagize muri ayo mateka yo guhura kw'imana na muntu umubyeyi turamubona nawe yatashye ubukwe bw'ikana mu kwemera ukwizera n'urukundo bye aravuganira bikana kuri yezu kandi akabatoza kumwumvira bikira mariya yuzuye inema n'urukundo kandi ahorana n'imana koko yahise amenya ko hari ikitagenda neza ko nta divayi bagifite divayi mu byanditswe bitagatifu isobanura byinshi ibyishimo urukundo ubuzima isezerano n'imana umubyeyi wa yezu n'uwacu rero ntiyifuza ko twabura iyo divayi ahora dusabira kugeza igihe tuzapfira Bikira amahirya arasaba kandi abahereza ko icyo yezu ababwira cyose bagikora si impanuro igarukira ku bahereza b'ikana ahubwo nitwigenewe ngo duhore duhereza uko bikwiye yezu y'iyesukirisitu abashe gutanga divayi nshya y'isezerano rishya Bikira mariya aradufasha cyo kuvugurura amatwara y'umuryango w'isezerano rya kera imbaga yose uko yakabaye isubiza nk'umuntu umwe iti by’uhoraho yavuze byose tuzabirangiza iyo mu kamisiri mu twa cumi n'icyenda umurongo wa munani Bikira mariya wumvise ijambo ry'imana akarikurikiza aradutoza natwe kumvira no gukora icyo nyagasana ashaka ngo uke uko agira atya akanyaruka atuzaniye ubutumwa butuwurira kandi budusaba kugaruka mu murongo w'isezerano rishya na yezu igihe cyose abonye amazi ari kurenga inkombe ni muri urwo rwego yadusuye iwacu ikibeho yaba twamuterera amatwi nibyo bikira mariya asaba abahereza bo mu bukwe bw'ikana ni ubutumwa bugenewe abahereza ba nyagasandara ari twe bahereza ba kiliziya umugeni wa kirisito tukaba rero duhamagaririye gukora icyo nyagasani ashaka mu bwuzuzanye bw'ingabire twahawe nk'uko tubyibutswa na mu isomo rya kabiri dufatiye urugero ku bukwe n'ubundi ubukwe bugenda neza iyo habayeho ubwitange bw'abantu kandi iyo bwateguwe neza maze imirimo igatangwa bashingiye ku mpano n'ubushobozi bazi kuri buri wese mu bukwikana abahereza nibo bavomye amazi made zivayirinda igera ku mutegeka w’ukwe ari aribo bonyine bazi aho yaturutse n'uko byagenze nyamara abo nibo bakunze kwibagirana n'uruhare rw'ibyo bakora ntiruhabwe agaciro muri sosiyete abinamenyekana nibo nyagasani ahishurira amabanga ye ntidukwiye rero kwirengagiza uruhare rwabo kugira ngo benshi babeho mu buzima busanzwe n'ubwakiriza by'umwihariko duhamagariwe kumva ko abakuru n'abato twuzuzanya kandi ko nta wavuga ko byose abishoboye ku buryo yapfukirana impano z'abandi buri wese nakora ibyo ashinzwe aharanira kubinogereza kandi yishimye asingiza nyagasani watugabiye impano zidushoboza barazisendereza kugeza ku rugara kuzuza kugeza ku rugara bivuze ko ntacyo batakoze n'ubwo batari bakamenya icyo ayo mazi yose aza gukora yageraga kuri litiro zigera magana ane ariko bujuje intango ntibagirana akanya basiga dutekereze iyo baza kubigiramo ubunebwe bagacagasa intango akababaro bari kugira nyuma dukunze kugira ibyifuzo biri hejuru cyane y'uko twaharanira gukora cyane kandi neza imana ikeneye abantu n'umuhate mu butumwa bwabo kugira ngo idukungahaze ikenera uruhare rwacu mu gikorwa cyo kudukiza tuzera imbuto nyinshi mu gihe dukora twiringiye ko nyagasana ari kumwe natwe ko ibyo dusaba ari ngombwa kandi ntacyo twabirutisha bavandimwe. ibura iburarya divayi mu bukwe bw'ikana bishushanya ibibazo bya hato na hato bigwirira umuntu muri rusange yewe bikanamutungura naho ntako atari yagize ngo yitegure kandi yiteganyirize beze nk'uko tuzi abageni batekereza kuri twinshi nkenerwa mu myiteguro yo gushinga urugo kuba yezu kirisitu yarabereye abageni bikana igisubizo akabarinda guseba bishimangira ko ari we wo kwizerwa mu kuturwanaho aho bishobora kuturenga mu buzima bwa buri munsi Yezu kirisitu yatanga ubukwe bw'ikanda muri iki gihe tugenda tubona umubano w'abashakanye bugarijwe n'ubuhuri rw’ibibazo bigutesha agaciro wahanganywe n'imana ni ngombwa rero ko twarangamira Yezu ukiri wemeye butabwe uko ikana ngo ashyigikire ahumugishe kandi atera ibyishimo biyemeje gushinga urugo ibyabereye rero mu bukwikana ni inshamarenga y'iby'abageni cyangwa se abamaze gushinga urugo bashobora guhura nabyo uyu munsi kandi tugenda tubibona hirya no hino koko batangira ku bana bishimye barebana akana mu jisho baryohewe iyo divayi iryoshye basangizanya ikagenda ishyira ku itari nziza ariyo kwikanyiza gutongana no kurwana kwikubira umutungo rusange gutuma mwashakanye bigeza no kumuca inyuma usanga rero mu ngo zimwe na zimwe n'ubu divayi ibashirana vuba bataramarana kabiri basezeranye rwa rukundo rwabahuje hamwe na za nkingi ruzirikanyije z'ubumwe n'ubudahemuka byose bikaburirwa irengero nk'abageni b'ikana buri rugo rukwiye gushakira intebe yezu n'umubyeyi we bikira mariya bakababera abashyitsi bahoraho kuko nibo batubikiye ibanga ryo guhorana iwacu dizayini nziza kandi ihorana uburyohe amazimana abo bashyitsi badusaba ntisengeshwa kuzirikana ijambo ry'imana kumva misa guhabwa muri amasakaramuye neza kandi ibyo nta mafaranga bigura ngo bikenesha urugo nk'ibindi byateye uburyo rw'igana bisesagura n'uduce duhari muri iki gihe usanga abantu aho kumvira yezu jesucristo n'impanuro z'umubyeyi bikira mariya twumvira isi kandi tukiringira imbaraga zacu uburyo isi itureshesha ndetse n'ububasha umuntu yiriningira ntibere bimeze nk'igicuruzwa usanga mu mangazine igishashagira bitangaje nawe ukihutira kukigura wakigeza mu rugo ukibaza niba ari wowe wagihisemo ukarangiza utangara ugira uti bantu buburiye isi rero iradutuburira twitoze bavandimwe gutumira bikira mariya yezu n'intumwa ze mu byacu mu buzima bwacu maze butugeze ku biho duturana uburyohe karemano ubuzima bwacu nibyo tubamo buri munsi bihorana icyanga cyo kwifuza kubaho no kuzageraho aho kirisitu atwifuriza kuzatura hamwe nawe kwa data mwese mugire icyumweru cyiza